nizere yuko mumeze neza mu mirimo itandukanye muba mukomeje gukora. Mbese wabigenza gute uramutse usanze nta rukundo rubaho? Abantu benshi muri ino si turimo, cyangwa se n'abantu benshi bagiye babaho mbere, bagiye bitiranya urukundo ndetse n'inyungu. Uzasanga abantu benshi bibwira ko bakunda abandi, ahubwo ziba ari inyungu babategerejemo, cyangwa se ari ukubera inyungu zitandukanye. Ni kenshi uzasanga umuntu, tuvuge wenda umuntu abwira undi ko amukunda, wenda se ni umuhungu n'umukobwa, ariko kuko nyine yabonye ko ari mwiza, avuga ati uyu mukobwa tuzabana, cyangwa se uno mukobwa kuba ndi proud yiwe, ni mwiza, kuba najya ahantu tukajyana ndi kubona ari sawa cyane. Akamubwira ko amukunda, ariko mu by'ukuri ayobowe n'amarangamutima y'uko uwo mukobwa ari mwiza ku rwego rwiza. Ni nako tubayeho muri kamere muntu. Cyangwa se ni kenshi uzasanga umubyeyi akorera ibintu byinshi cyane byiza umwana we, akakorera abana be ibintu byiza kugira ngo abo bana bazamuheshe ishema, kugira ngo abana bazagira amanota meza mu ishuri, kugira ngo abana n'ejo hazaza nazaba nashaje azaba afite abana bameze neza bo kumufasha, bo kumwitaho. Cyangwa se ni kenshi ushobora kuzasanga nk'aba bantu b'ibyamamare, kuba waba inshuti n'umuntu w'icyamamare, ukumva ni ibintu byiza nyine, ukumva ni ibintu byiza kugira ngo nawe wenda uzamenyekane, kugira ngo ujye muri icyo cyiciro cy'abantu bazwi cyane. Akenshi uzasanga abantu bafite urukundo rwa nyarwo ari bakeya. Hari ibitabo byinshi rero byagiye bivuga ku rukundo. Reka wenda twifashishe ibi dusanga ibi Pawulo yanditse, twenda twifashishije Bibiliya, abantu benshi mujya muyikoresha. Ahangaha yanditse n'ibitabo byinshi byanditse ku bijyanye n'urukundo, ariko reka dusoma aya magambo ari muri Bibiliya. Mu Bakorino ba mbere ibice 13 ku murongo wa 4 haravuga ngo urukundo rurihangana rukagira neza, urukundo ntirugira ishyari, urukundo ntirwirarira, ntirwihimbaza, ntirukora ibiteye isoni, ntirushaka ibyarwo, ntiruhutiraho, ntirutekereza ikibi ku bantu, ntirwishimira gukiranirwa kw'abandi, ahubwo rwishimira ukuri, rubabarira byose, rwihanganira byose, rwiringira byose, rwihanganira byose. Ahangaha usomye ano magambo, biragoye ko abantu twebwe twagira urukundo nk'uko hano rwanditse ngo rwihanganira byose. Nawe banza wibaze, umuntu aje akagukorera ikintu kibi, akajya wenda akagukorera ibintu bibi, ese koko wabasha kubyihanganira byose, cyangwa wagezaho ukavuga uti birahagije, uyu muntu turatandukanye mukuye mu buzima bwanjye? Okay, turebe. Rubabarira byose, ese koko abantu twababarira byose? Ntirushaka ibyarwo, ese koko abantu ukuntu duteye ntabwo buri muntu wese ashaka inyungu ziwe? Urebye abantu ukuntu duteye, buri muntu wese ashaka inyungu ziwe. Keretse abantu bamaze gusobanukirwa n'iby'ubu buzima, usanga barabashije kunesha ibintu byinshi cyane, baranesheje kwifuza, bafite urukundo rwa nyarwo, yumva ko akwiye gukunda uno muntu nta kintu na kimwe amutegerejeho, atavuga ngo uyu muntu wenda ni umuntu mwiza, avuga neza, ntabwo agwa nabi, reka mwiyegereze, agira umutima mwiza. Ariko haza wa wundi uvuga nabi, ugira umujinya, ukumva ukwiriye kumugendera kure. Urumva kuba abantu bashobora kugira urukundo rwa nyarwo ngo barutandukanye n'inyungu babifitemo cyangwa se bagufiteho, nawe kuba wagira urukundo rwa nyarwo aba bantu utarebye ngo ni inyungu, cyangwa se ni inyungu ziri mu buryo bwinshi. Hari ukuba avuga uti uyu muntu ni umuntu urenze, ni umuntu ukomeye, tuziranye, ni umuntu w'umusitari, ni umuntu w'icyamamare, reka mugumishe mu nshuti zanjye. Ibyo ngibyo birashoboka. Urumva nyine uvuga ati uyu muntu. Ariko aho ngaho ikintu cyo kwibaza kiba kirimo gikomeye, ikintu dukwiriye kujya twibaza, ujye wibaza uti se uyu muntu aramutse agiye hasi, aramutse wenda agize ikibazo cyo kurwara mu mutwe, aramutse abaye umuntu
wababaye umuntu ubuzima bugahinduka, ese koko nakomeza kumukunda? Ibyo bintu bizagufasha nibwo uzaba ufite urukundo rwa nyarwo, ukavuga ati uyu muntu ndamukunda, niyo apana kubibwira abandi, wowe ugomba kukicara ukabitekerezaho ukabyiyubakamo. Apana kwa kundi abantu babibwirana, cyane cyane nk'abahungu babibwira abakobwa ati wenda niyo waba umeze gute nzakomeza gukunda. Oya, wowe ukaba ubizi mu mutima wawe, si ngombwa ngo ugire umuntu ubibwira. Oya, ukaba ubizi mu mutima wawe yuko wifite mu rukundo rwa nyarwo. Icyo ni ikintu cya mbere dukwiriye gukuramo, kugira urukundo rwa nyarwo, kuko uzasanga n'abantu benshi bashobora gukora ibikorwa byiza by'urukundo. Abenshi babikora kuko uwo muntu babikoreye nawe ejo avuga ati reka mukorere bintu byiza byo kumufasha, nanjye ejo ngeze mu bibazo ashobora kumfasha. Urumva aba afite inyungu ari guteganya imbere. Ibyo ngibyo nyine bibaho cyane. Cyangwa se ugasanga umuntu ari gukora ibintu byiza kugira ngo abantu bamurebe nyine bamushime, yumve mu mutima we yishimye. Cyangwa se ugasanga umuntu ari gukora ibintu byiza bikorera abandi avuga ati Imana iri kubibona izampemba, Imana iri kumpa umugisha. Cyangwa se ngo neka mbikore neza, mugire neza, uzayisanga imbere. Birashoboka hari igihe uyisanga imbere cyangwa se ntunayisanga imbere, nabyo birashoboka. Ariko ubundi urukundo rwa nyarwo wagakwiriye gukunda abantu, cyangwa se ugakunda abantu bawe, inshuti zawe n'abandi bose ukunda, udateganya yuko bazakwitura urwo rukundo ubafitiye, cyangwa ibyo bikorwa byiza uri kubakorera, cyangwa se ibyo byiza byose ubagirira. Noneho irindi somo rya kabiri dukwiriye gukuramo ni uko ntuzigere uteganya yuko abantu nabo bazagukorera ibyiza, ngo abantu ngo babe nk'uko twamaze kubibona. Abantu bafite urukundo rwa nyarwo ni bakeya. Abantu benshi bazakubwira ko bagukunze cyangwa se bagukorera n'ibintu byiza, ariko kubera uwuriwe aka kanya. Mu gihe ubuzima buzaba bwaramaze guhinduka, abantu benshi bazagenda bazagusiga. Uko kuri k'ubuzima ugomba kuba ukuzi, ukavuga uti kuko mu buzima harimo ibintu bibiri, harimo ibyishimo, harimo umubabaro. Ukamenya yuko nugera mu mubabaro cyangwa se nugera cya gihe ubuzima bwawe butameze neza, hari abantu benshi mutazaba muri kumwe bazahita bagusiga aho ngaho. Uko kuri k'ubuzima ukaba ukuzi. Noneho ikindi kintu cya gatatu twagakwiriye gukuramo ni uko ukwiriye gukora cyane kugira ngo ube umuntu mwiza, haba mu buryo bufatika ndetse no mu buryo budafatika. Mu buryo budafatika harimo kugira umutima mwiza, gukunda abantu, guha agaciro abantu, kwicisha bugufi, kuba uri umuntu nyine utiyemera. Icyo gihe abantu bazagukunda kandi bazumva bishimiye kuba iruhande rwawe. No mu buryo bufatika nabwo ugomba gushaka ukuntu ugomba kuba uri umuntu wo kugirira abandi akamaro. Mu buryo bw'amafaranga ugashaka amafaranga, ugashaka ubuzima bwiza kugira ngo umere neza, kugira ngo nuca no ku bantu bababaye ubone ibyo uri bubafashishe. Nuba umeze neza, abantu bazaza bagusanga, abantu bazaza bakugana. Kubera ko muri kamere muntu, ukuntu abantu dutekereza, ntabwo abantu bishimira kuba hafi y'umuntu w'umunyabibazo, cyangwa se umuntu w'umunyamaganya, cyangwa se umuntu utameze neza. Abantu bakunda abantu bameze neza. Uzabibona umuntu wambara neza. Kwambara neza, kugaragara neza, buriya ni ikintu cyiza, kuko bizatuma abantu bumva bishimiye kuba hafi yawe, kuba nyine umeze neza. Ako mu gihe uzaba uri umuntu w'umunyabibazo, ugaragara nabi, ukuntu umuntu agaragara biramufasha cyane kugira ngo abandi bamukurikire, banumve ibyo avuga. Ni niyo mpamvu ibyo bintu nabyo ugomba kubikora. Ni ukuvuga ngo ni ibintu bitatu dukuyemo. Icya mbere ni ugukunda abantu utagamije inyungu, kuko wagera n'igihe izo nyungu zahagarara ugakomeza kubakunda. Abantu benshi bakundana kubera ibyo undi ategereje muri mugenzi we. Ntabwo wagakwiriye gukunda abantu uvuga ngo uyu muntu kutampa ibi bintu, kutanezeza. Ahubwo wagakwiriye gukunda abantu uvuga ati uyu muntu reka
nkoresha uburyo yishima, reka nkoresha uburyo uyu muntu anezerwa, reka mukorere ibintu byiza kugira ngo anezerwe. Wowe muri wowe ibyishimo byo ugomba kubihorana, kuko uko ufasha abantu, uko ubagirira neza, uko ukorera ibintu byiza, uko ushobora kubagira inama, ibyo ngibyo muri wowe bizaguha ibyishimo, kandi nabo bazishima, ndetse niba nishima nawe bazagukunda, bizakugarukira. Ariko ntutegereze yuko abantu bazagukorera ibyiza, kuko ibintu byose twabonye yuko ibintu biri hanze yawe, ibintu udafiteho kontrole, ibintu udafite mu kiganza, bishobora akenshi bigutera umubabaro, kubera yuko ntago ari ibintu uri bukontorore. Ntago uri bukontorore niba uyu muntu umukunda, kuba ari buguhemukire, kuba ari gukorera ikintu kibi, ibyo ngibyo ntago biri mu kiganza cyawe. Nibiba rero uzamenya yuko ari ryo hame ry'ubuzima, yuko ibyishimo bidaturuka hanze yawe, ahubwo bituruka muri wowe, uko wakira abantu. Kuba umuntu ari bugukorera ikintu kibi, ibyo ntago wabihagarika, ariko uburyo uri responding, cyangwa uburyo uri busubize, cyangwa uburyo uri bwakire cya kintu kibi bagukoreye, biri mu kiganza cyawe. Rero nugira urukundo rwa nyarwo, ujye uharanira yuko aba bantu bishima kubera wowe, ariko ntuharanire yuko aba bantu bagushimisha. Ntabwo ibyishimo byawe bituruka ku bandi, ariko bihita byikora iyo ukorereye abantu ibyiza, nawe bakwiturira ibyiza akenshi, batanabikwitura ukamenya yuko ari iryo hame ry'ubuzima. Ubu urumva ni ugukunda abantu 100%, urukundo rwa nyarwo, udategereje inyungu cyangwa se ibyiza uzabakuraho. Ikindi ni ukumenya yuko abantu atari uko bimeze. Abenshi bagukunda bitewe n'uko umeze neza, bishimiye kuba bari kumwe nawe. Niba uri umusitari, niba umeze neza, niba ufite imodoka, wenda akavuga ati reka mbe inshuti n'uyu muntu, azajya nizi imodoka mu gihe ngiye nk'ahantu, cyangwa se ansure, reka amenyane n'uno muntu, kuko urabizi ko muri kamere muntu, umuntu umeze neza abantu bifuza kwegerana nawe cyangwa se kubana nawe. Noneho ikindi, biguha imbaraga zo gukora cyane kugira ngo ugire uburyo ushobora no gufasha ba bantu mu bibazo bagira, kugira ngo n'abantu bakwegere, kuko uri umuntu mwiza mu buryo bwose. Uri umuntu utajya uvuga amagambo mabi, utajya ugira umujinya, utajya urakara, utajya ubeshyera abandi, uri umuntu utajya ugira amanyanga, uri umuntu udahemuka. Urumva ibyo ngibyo ntibifatika, ariko bizatuma abantu bakwegera. Ikindi urumva, niba ufite mu buryo bufatika bw'amafaranga, cyangwa se mu buryo bw'ubushobozi bw'ubukungu bw'abantu, ushobora kuzabafasha ibibazo bazagenda bahura nabo, kuko ubundi wagakwiriye kwiremamo umuco wo gutanga, umuco wo kuba wafasha abandi. Ntuzecare ngo utegereze yuko ari wowe uzafashwa. Oya, ba mu bantu bagomba kuzafasha, ba mu bantu bagomba kuzafasha, ba mu bantu bagomba gutanga sapoti. Yes, ibyo bizatuma ukora cyane kandi ugere ahantu heza, kuko uzaba uri umuntu wishimye mu buzima bwe bwite, uri n'umuntu ushobora gutuma abandi bishima. Nibyo bintu bitatu twakuramo. Ciao ciao.